bebe bimeze bitese? Meze neza, ahubwo se wowe umeze ute? Meze neza kurushaho. Ariko se bebe uyu munsi wari wanyweye imiti? Wapi turano utuntu twacu maze buriya wagize imana n'iminota 30 ubundi nagasaho. Bayashirisha ntugatinde mba niruhiye. Humura ntabwo bizongera, ahubwo se waretse twongera kandi kantu gato. Ayasha reka nitahire nigire mu kazi. Nta kundi nyine reka nizere kuzagaruka vuba. Nubizi ko ndi uwawe? Oyasha ntabwo urabo wanjye neza. Sheri ngaho merekeza. Oya urugero ngo abantu batubonane. None se ubundi batubonye bitwaye iki? Erega bibuke ko Joshua muri gupanga ku bana. None se ko turi gupanga ku bana none ubu nkaba ndi hano. Ariko urabizi nubwo uri hano ibyanjye nawe ntabwo birajya kumugaragara. Ako n'ubundi nta makosa. Saba nyine reka nitahe. Yeah, really? Yes, thank you. Oh my God! Yes, way. Rana bigenza bite? Oh my God, umva sheri wanje ntabwo wakizera ibintu bambwiye. Bakubwiye ibiki? Yes, we ntabwo wabyizera. Ariko reka nze ndebe ibintu ndi kukabiriza. Gaza na ndebe. Uyu muntu bita ko ni se ni? Sibuka wa muzungu wanyemereye kumvuza amaso. Yego ndamwibuka. Umva yambwiye ngo umusibeje aranjyana kumvuza ubu ndi mu byishimo bitavuga. Mana abo ngabo nabatubuze. Umva uwo ndamwizeye. Tekereza ko ntararwara amaso twateretanaga. Ubwo se ubyizeye bingana iki? Umva ndamwizeye 100%. Ubwo se sheri wambabariye ukantunganyiriza imyenda nzagenda nambaye. Ariko bura mu Rwanda ntago bayavura. Reka turebe ukuntu asigaye ameze. Ese ubu nta nubwo waba ureba ibikezi? Aka ni kangahe? Agaki se? Ndi kukwereka intoki nyine ngo umbwire umubare wazo. Ariko nawe urashinyagura na kintu na kimwe mbona pe. Aha nta kundi nyine ubwo uzagira imana uwo muzungu agiye kukuvuza. Umva ahubwo ntunganyiriza ibyo nzajyana pe. Nta kibazo reka ngiye kubigutunganyiriza. Harya pasiporo yawe iri he? Iri muri valise. Yes we ngiye kongera ndebe koko. Amariko we kirandahariya imoto yanjye ikintu yabaye kumunyurura. Basi ndasiga sudira kano kabona ndani. Bogari. Mr. Boga. Appreciate. Namahoro. Meze neza fresh. Mbase Boga. Haga serivisi nshaka kumfasha mani. Akazi. Mani wanije karadios. Ushaka karadiyo kiki se mani? Mbase mani. Cyane kiribuze kunsora uyu munsi mani. Sha ugize amahirwe naranyikoresheje. Kandi ugasanga ari keti wari wagusuye. Urumva ndi yabarinde. None se mani. Kafite ubukwe mu cyumweru gitaha ubwo bizagenda bite? Erega mani. Akoze ubukwe ntabwo nazongera kubona umupuri nkuko najyaga nkubona. None kuba kutabuhagarika ndikumva nawe urimo bongiye kuzatungura. Oyas ubu ko wabwica se ngiye gutegura ikirori aho niho mwese ndaza kubatungura. Man uniye amatsiko pe ariko nizere kuzanumira. Ntabwo natumiye shoyi gucika humura. Nanjye ntabwo nahabura pe
ahubwo mani genda uzane akaradiyo ngende mbikurikirane hakiri kare. Nari reka njye kuyikuzanira tu. Nari kamwe. Boss. Yes. Noneho ngumu cyawe ndayisoje n'urwembe urumva. Noneho reka njye gutestinga kirimo irakora neza. Uragera hehe? Ntabwo ngira kuri ndajya kuri rwa rusengero rw'abarokore hano hirya ndahita ngaruka. Okay, nari bubanguke. Hello? Sheri umeze ute se? We, meze neza. None se washikanwa? Nyine nari mvuye kwa muganga kureba mushiti wanjye urwaye none narushye. Byansanga iminota 20 kugira ngo ugereho. Kuko nari nagiye gukoresha moto yanjye kandi tekinisiye yagiye kwicekinga. Ubwo sawa nyine reka mutegereze. Nari uri bumbwira aho urenze kuza magusanga. Sawa. Allo? Keve ko mpamagaye? Umva se, hari ikirori nateguye cyo kuza kugusezeraho nk'abashuti bawe. Naba George yabose? Oya, George yabazaza atinze kuko azabanza guherekeza murumuna we ku kibuga cy'indege. Azaba agiye hehe? Ngo bagiye kumuvuza amaso. Ni byiza. Ubwo nyine ejo ntuzahabura. Ese ubwo ni ngombwa? Icyo kirori cyatuma banadukeka. Uraho muri ibintu mufite muri controle. Bizaba bimeze nka burayita show. Okay, ntari binzaza. Sawa mo bebe. Sawa. Motari. Allo? Mbase mwasoje ko nahageze? Turi gusohoka mu rugo turahageze. Ubwo rero motari arahageze agiye kugenda aratuvugisha ageze. Umva mbwiye ko ari buze nka nyuma y'amasaha. Mana we ubuse koko birashoboka. Kandi bankatishirije indege y'ibyo nyuma y'amasaha 2. Sawa ubwo turagiye nyine. Subwo ko papa atumye nta musezera ntazigenza agarukira. Umuru uzagaruka vuba kandi uzaba wakize. Nta kundi nyine ubwo abadapfuye barabona. Rero ngiye kugeza ku mumotari ngiye n'itsubira mu kazi. Oya pe ntabwo wabinkorera ngezeho wa muzungu aza kumfata. Uguma ahangaha rero ngiye guhindura imyenda ndaje. Meze bite se? Ni byiza. Ko wicaye ku muhanda se? Negereje sheri wanjye ngo aze kuntwara mu rugo. Ako se ubwo sheri wawe ne muntu wenyine uzi gutwara abantu koko? Kubera iki? None se ubu sinagutwara kuri iyi moto nshyashya naguze? Iyo moto ni iyawe? Byaje gucamo.
iyi moto ni iyawe? Hey, yaje gucamo. Nahebye nayiguze. Iyi moto ni iyawe? Niyanje. Ahubwo jya wamugeze mu rugo. Byaratuvunye. Halo? Sheri? Nguyu mukanishi wahaye moto ko ari kumbwira ngo yayiguze. Ngo iki? Ubwira kiri fafa itanzanira moto yanjye hano. Mva musore wari ugerageje ari kurirashe. Yego komana mbega umusore. Musore ngajyana moto y'abandi. Sheri ngavayo nyine unyitwarire. ariko se Kevin kwari watubwiye ko ugiye gutumira abantu benshi mu kirori byagenze bite bari? Ariko se amungani Kevin abantu batumiye bari ntago barahagera. Bashaka babireke. Nanjye nari natekereje gutumira abantu benshi. Ariko nararebye nsanga hazamo akavuyo. Ariko nararebye ndavuga ngo reka dukora akarori gatoya nk'inshuti. Ariko ni nabyo Kevin, nare se umukobwa tugiye gusezera ko ari uwacu. Yego rati. Ariko ubundi koko Joshua, ubu ngubu witeguye kubaka urugo cyangwa ashaka kwigumire mu busore? Umva nta n'ikintu yiteguye nkabyo. Sibyo rata Sheri? Ariko disi muranakundana. Urumva ukuntu mbaza umugabo umugore agahita ansubiza. Maye se ko afite umuvugizi abandi bana. Umva mwana ubifuhiremo. Nako yabifuhiramo. Ariko murabizi hari akantu ushaka kubabwira. Tubwire naribi. Natekereje ngo iyo hagiye kuba ubukwe padiri arabaza ngo nta kibazo mufite kuri aba bantu bagiye gushyingirana. None rero natekereje ndavuga ngo icyo gihe aho kugira ngo kizagire maguru nahaguruka nonaha nkavuga ko mfite ikibazo. None se ufite ikibazo kuba Kate na Joshua bashyingirana? Wabona gifite nta kitubwira. Ngiye ntabwo nakemera ko bashyingiranwa kuko Kate ndamukunda. Ariko kajoke karisa. Mani ngiye ntabwo ndi mu bikino. Reka nze mbibere. Kate, wambabarira ukazambera umugore.